Yesu ashimwe cyane. Imana ibahe umugisha. Ndagira ngo mbasomere ijambo ry'Imana riri mu rwandiko Pawulo yandikiye Abagalatiya, igice cya 3 umurongo wa 3. Haranditse ngo: muri abapfapfa mutyo, mwatangiye iby'umwuka none mubiherukije iby'umubiri. Iri ni ijambo ry'Imana. Pawulo arimo arandikira itorero, arimo arandikira aba bantu b'Abagalatiya, akababaza ngo: mbese mwatangije iby'umwuka none mubiherukije iby'umubiri? Abagalatiya bari bafite ikibazo cy'uko bari barahindutse. Imana itugirire neza cyane. Umuntu agatangira ari umunyamwuka, ari umuntu wizera Imana, hanyuma nyuma agakora ibitandukanye.